se kwagomba kuza kuwa gatanu ukaba uje kuwa kabiri ubwo bigeze bite Sheri wowe utinda kukankorera ibintu nk'ibi Niba ukoresha imbuga nkoranyambaga ukaba ukunda ibintu bijyanye n'imyidagaduro ugakunda urwenya na sinema nyarwanda nibyashoboka kuba utazi Miss Inyambo ni umukobwa kuza akunda kotsa runongo akaba umushumba w'inka akaba umukinnyi w'ingeri zitandukanye ni umukobwa uvuka mu burasirazuba kuva Kirehe kugera I Kigali mu Rwanda ni umwe mu beza muri sinema nyarwanda akabuhembwa gatubutse wakenera kwifashishwa mu birori n'ibindi bikorwa bitandukanye hagamije gususurutsa abantu kwamamaza ndetse no mu bindi bikorwa bitandukanye ndetse nari kubona kuri kumwe n'indaya mu buriri ese basutane yubashye ntabwo washobora kubaho uburiri turaramo Se Miss Inyambo uturuka mu karere ka Kirehe akaba abarizwa Kigali mu Rwanda ese yageze yate akora iki ni muntu ki amazina ye nyakuri ni ayahe afite umuryango afite umukunzi ubuzima bwe ni ubuhe byinshi wibaza mu buzima amateka na byinshi biranga Miss Inyambo tugiye kubigarukaho muri iki kiganiro cyacu kandi cyanyu reka tubibutse gukanda subscribe tubahaye ikaze bamwita Nyambo Jessica ni umukobwa uvuka mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kirehe umukobwa abonye izuba tariki ya 18 z'ukwa kane igihumbi kimwe 1999 ni umukobwa kuza akunda kotsa runonko akaba umushumba w'inka akaba umukinnyi w'ingeri zitandukanye ni umukobwa avuze ko yize mu buryo bugoye aho yakoraga amasaha agera ku 9 ajya ku ishuri ava mu karere ka Kirehe yerekeza I Rusizi ngo nyuma yo kugorwa bikomeye n'urugendo rusaga amasaha 9 yakoraga ava I Kayonza yerekeza ku ishuri mu karere ka Rusizi ngo yaje guhindura ajya ku kigo cya Kayonza Modern School ngo naho urugendo rutamworoheye nk'uko yabitekerezaga dore ubwo yivugiye neza ko yarozwe bikomeye aho yabaye ikiraye igihe kirekire umwaka wamugoye wo gusoza amashuri ngo byagenze bite mu magambo ye yaragize ati naragowe bikomeye n'umwaka wa nyuma wo gusoza amashuri ubwo nahinduraga ikigo njya kwiga kuri Kayonza Modern School ubwanjye nemera neza ko uburozi bubaho kandi burakora aburozi bariho baranyangirije bikomeye ubwo nari mu mwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye ku kigo cya Kayonza Modern School nabanze twari duturanye batashakaga ko ndangiza amashuri bitewe n'ishyari rihambaye bangiriraga bitewe nuko babonaga ko ndi umukobwa ufite ejo heza kandi hazaza yakomeje agira ati ubwo najyaga imbere gusobanura abandi banyeshuri ku kibaho nageraga imbere nkabikiragi byasabaga ko mita naho igitaraganya nka Vikayonza mwerekezi wacu Kirehe nasanga mama ni umuntu mwiza kandi usenga yaransengeraga ako kanya ngongera nkahitanyira n'ubuzima kumeza yemeza neza ko bwari bugoye ndetse ari nabwo ubuzima aciye mu bugoye bityo yemera ko abagizi ba nabi ndetse n'uburozi bubaho Miss Inyambo witwa Nyambo Jessica yatangira urugendo rwa sinemate yabigenje ate yamenye ute ko afite iyo mpano reka nabyo tubirebeho ubwo twari mu mwaka w'2021 tuvuye mu bihe bikome bya COVID-19 nibwo Miss Inyambo cyangwa se Nyambo Jessica bamwe bazi ku izina rya Aime yatangira urugendo rwa sinema nyarwanda ngo bitangira bwa rubwa ari kumwe na Mutoni Asia na uzwi muri sinema nyarwanda ubwo bari gutegura filime Yuyu mukino ukomeye nibwo yahaye akantu gato Miss Inyambo agakina neza amuhishurira ko afite imana ikomeye ndetse amushishikariza gukomeza agashaka benshi bamufasha akazamura impano ndetse kishobora kumutunga Miss Inyambo ngo nibyamutunguye kuko ngo nawe yumvagamo imana ikomeye cyane yo gukina sinema nyarwanda ngo Mutoni Asia yahise amuhuza na Clapton Kibonke atangira kina muri filime umuturanyi ya Clapton Kibonke maze agaragaza impano kuko atangira gushakwa bikomeye mu bandi bakinnyi bakomeye ba sinema nyarwanda harimo nka Clamman wanahise umusaba kuza agakina muri komedi zica kuri Big Mind Empire
kuri channel ya Killerman ndetse n'izindi filime nyarwanda zikinwa n'abastari bakomeye harimo umunyarwanya Dr. Tsabi, Killerman, Mitsutsu ndetse n'abandi batandukanye. Nyuma yo kwigarurira imitima y'abanyarwanda ndetse no kwamamara muri sinema nyarwanda, Miss Nyambo nawe yasohoye imiyoboro itandukanye harimo nk'umuyoboro wa YouTube, Instagram ndetse n'umuyoboro wa TikTok. Ni imiyoboro migaranyuzeho ibihangano bye ndetse no gusingasira abantu batari bake bamukurikirana mu kinabutumwa acisha kuri imiyoboro igitandukanye. Miss Nyambo uturuka mu karere ka Kirehe mu burasirazuba bw'igihugu cy'u Rwanda, ububarizwa i Kigali mu murwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ngo yagowe na byinshi ubwo yageraga i Kigali nko kwambuka umuhanda, ubwo yivugiye neza ko yagowe cyane no kwambuka umuhanda bitewe n'urujya n'uruza rw'ibinyabiziga n'umubare nyamwinshi w'abantu babuzuye imihanda ya Kigali bitandukanye n'imihanda yo mu cyaro aho yabaga, nga kenshi dore ko yakoreshaga imihanda y'ubutaka idacamo n'ibinyabiziga byinshi. Yaragize ati "Nyigira i Kigali nagowe cyane no kwambuka imihanda bitewe n'ibinyabiziga byinshi bigenda byisukiranya imihanda, bimwe bizamuka ibindi bimanuka." Ati "Najyaga kwambuka imihanda bigasaba ko ntegerezo zakambuka nanjye nkambuka mukurikiye inyuma." Ngikindi kintu gikomeye cyaguye Miss Nyambo kimara kugera i Kigali ni amasaha yo kuryamiraho, ngo dore ko yaramenyeye kuryama isaha isamuya, ngo naho i Kigali akazajya aryama isaha isa saba z'umugoroba, ngo bitewe n'uko yaraturiye ahantu hegereye imihanda ibinyabiziga bikirirwa bimusakuriza akabura ibitotsi, akabona ibitotsi ijoro rigiye gucya. Miss Nyambo yatangaje ko bimwe mu bintu akunda imikino ikomeye cyane akunda ari football, handball ndetse ngo n'umukino wo kwiruka gusiganwa ku buryo bw'amaguru. Ese wari uzi ko Miss Nyambo mu mwaka umwe atangiye bya sinema nyarwanda yahise yegukana igikombe cyiswe The Best Artist of the Year? Ni igikombe yagitseho uwitwa Bahavu Jeannette nyiri Imanga series ndetse na Inyindi Aisha uzwi cyane muri comedy ndetse na sinema nyarwanda. Iki ni igikombe gitangwa buri mwaka gihabwa umwana w'umukobwa bashyize abandi muri sinema nyarwanda cyegukanwe na Miss Nyambo wari umaze igihe gito kitarinze umwaka atangiye bya sinema nyarwanda ndetse amaze kwigarurira imitima y'abanyarwanda batari bake bakurikirana ibya comedy na sinema nyarwanda. Ese wamenye ko Miss Nyambo atanywa inzoga? Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru yatangaje neza ko yakuze muri restaurant yahembwaga amafaranga 30,000 ku kwezi, ubwo bingana n'igihumbi ku munsi, dore ku kwezi kugira iminsi 30, ngo ni restaurant yabagamo ibyo kunywa by'ubwoko bwose habisembeye n'ibidasembuye. Gusa igitangaje ni uko atajyanywa inzoga nk'abandi bakobwa tumenyereye bakora mu tubari. Ngayo nguko rero tugeze ku musozo w'icyegeranyo cyacu, twabategure kujya dusobanukirwe tumenye amateka n'ubuzima bw'icyamamare umukinnyikazi ndetse akabona umukomediye mu gihugu cy'u Rwanda ukomeje kwigarurira imitima y'abatari bake abakunda sinema na komedi mu Rwanda. Twongeye kubashimira mwe mwashije kubana natwe, reka tubibutse gukanda subscribe mukomeze kugubwa neza.